Pasiteri se ageze imbere y'abakristo be bahamunyuza wabonye byasaga gute wayabasuhuje yagarutse muri yasura y'agapfukamunwa n'umudamu we babonye gutaza Pasiteri nkuko nabitangiye yaje ikimgano nticyabura ariko yambaye agapfukamunwa cyane rwose yari yambaye agapfukamunwa bwo kugira ngo nyine iprotege ku buryo abantu bataza kugira bate kumubona n'umugore ni aba yanga ko aba cameraman cyangwa abanyamakuru muri rusange abantu bose bari gufotora uwo muriro nawe vuje guhera muri kacempinere nakizije ubundi imiti nanyoye ukuntu ingana ni myinshi imyinshi pe rero mana ndubuhamya bugenda kwiga byari byaranze yego kwiga byari byarananiye rero njyewe kuri njyewe yansengeye atanzi ntacyo kimwe yari azi kuri njyewe ntabwo yaranditse yansanze inyuma abavuga yuko ntabagira nkanjye nkanjye kuri njyewe yansengeye nta n'izina ryanjye azi yamenye nyuma pe simpamya yuko n'amazina yanjye njyewe ashobora kuba anayibuka biragoye pe ariko njye ndabizi neza yaransenge ari amazi nabonye abantu barimo barasebye reka mbabwire meze mute makuru y'ibirigiriwe aho ngaho iwanyu natwe tumeze neza hano ku Ihumure TV duhawe umugisha n'Imana n'iby'agaciro rero ko twongeye kubona na turi amahoro turashimye Imana nge ndi kuzo Emi nago nigiye nyine ndi kumwe n'umunyamakuru Valere Valere we meze bite ni sawa amakuru ewa muri rusange ndashimye Imana nayo mbonye akantu k'umukara mufuka ngira ngo uri kundi coding nago nyuma kuba mu amworoshye dore izuba ryawe ryinshi twagerageje kuri gikinga wa gakeye reka dushimire abantu bose badukurikira ku Ihumure TV tubasabira umugisha kandi tubasabira niba utarakora subscribe uyikore ukore like niba ukunze iyi video uze gutanga igitekerezo cya muri commentary hanyuma uze gusangiza abandi aya makuru Imana iguhe umugisha Valeri rero tumwakire kuri iki gicamunsi aho muherere twe twari ku gicamunsi hanyuma mugire igitondo cyiza niba mu gitondo umugoroba mwiza niba mu mugoroba cyangwa igicamunsi cyiza ku masaha y'amanywa hanyuma Valeri we icamunsi cyiza kuri twese Valeri rero ngira ngo ntiwaruherutse twibaza amakuru zaje yaduha ryari ariko ntekereza ko nabyo ntiba byoroshye kuyashakisha utaragura umuduga ntabwo babyoroshye murabizi umuntu hari impamvu buri iyo umuntu yatinze kurekura inkuru hari ibintu byinshi umuntu abakiri gutohoza ntabwo ibyo byose umuntu yabikora ahubutse ari impamvu buriya ziba yabisaba ngo ubanze uyarebe witonze numara kuyabona hanyuma uyatuzanire kabisa ubushize ubwo twakoraga amakuru tuganira ngira ngo wari utubwira ko mu nkuru dufite harimo umubishop urubanza rwe rwasubitwe twemera ko uyu munsi uzasimbukirayo hanyuma ukagerayo ukatubwira uko bihagaze Valeri uratubwira amakuru y'ibivugwa niba ari nayo gusa niba ari n'incamakeza yandi duha karibu nanjye ndaho muri rusange ndashima Imana buryo iyo umuntu ari muzima ubugomba icya mbere ni ugushima Uwiteka iyo wumva uri muzima ufite imbaraga nk'ibisanzwe ariko ugomba gushima Imana ibindi bishobora kubura ariko ubuzima buhari ibyo bindi bizaboneka ni ikibazo cy'igihe gusa amakuru kiri rero noneho ni sawa nari na uyu munsi tariki 29 z'uko kwezi kwa 10 twagiye tunyarukira ku rukiko rw'ibanze rwa Kicukiro ariko mu kubazindukira si uko twari ugutembera cyangwa se kugenda gutembera ntabwo kwari ugutembera ahubwo hari impamvu runaka yari njyanyeyo hanyuma rero dusangiza amakuru yaho ku rukiko nagezeyo mu gitondo cya saa tatu ariko mu by'ukuri nasanze hari ikintu cyitwa imbaga y'abaturage benshi cyane ariko se bose bazanwe n'urubanza rumwe cyangwa hari imanza nyinshi oya uko biri kose n'urubanza rumwe kubera ko nkanjye wari wibereye kuri tere hari icyo nagendaga numva n'abantu aho ngaho nkahita mbona ko ari urubanza rumwe rwari rwatuzinduye twese ariko urwo rubanza nyine rwari urwa Bishop Harerimana Jean Bosco
umushumba w'itoro Zerafati Holy Church. Ariko ryamaze gukurwa ku ifishi ubu ngo. Ubu bamaze kwamburwa ubuzima gatozi. Ubu bamaze kuvaho sinzi wenda bizagenda buzagira mumenye iby'iryo terero nyuma wenda sinzi icyo bazakora kugira ngo ngere kugaruka. Ariko mu kuzinduka twari twagenze turavuga tuti reka tugende tujye gushaka inkuru turi kuri tere kugira ngo tuze kumenya ikiri kuvugwa n'umwanzuro wibuze kuviramo mu ntuza mu rukiko urukiko icyo rubuze kwanzura ku rubanza rwa Bishop na Madamu. Tugerayo mu gitondo dusanga imbaga y'abantu abayoboke bo mu itorero ryabo bari benshi cyane. Aho ngaho hatindi abakristo bo mu itorero Zerafati bari baje kwitabira urubanza bari benshi cyane ebana biteye ubwoba ahubwo kugira ngo n'abaturage muri rusange hari ikintu kitwa imodoka zari zuzuye amamoto amagare ebana kubona aho utambuka byari ibibazo kuko abantu bari benshi cyane hari n'abapolisi kugira ngo kuko hari bube n'umuvundo wa ruhari of course kuko niyo mpamvu abantu hari abantu benshi polisi bigomba kuba ihari kugira ngo igende ireba byageze ku rwego rwo kuzana abapolisi baza gucungera umutekano bari bahari arabari bahari kabisa kuko abantu bari benshi cyane bose bari baje kugira ngo bakurikirane urubanza rwande rwa Bishop. Buriya Bishop ni umuntu ubukomeye cyane abakozi b'Imana muri rusange twarabivuze n'abantu baba bakomeye cyane iyi titiri ibikomeye papa n'abantu baba bakomeye cyane ni nayo mpamvu abantu benshi bari bazinitse kugira ngo babashe kuhagera babashe gukurikirana urubanza bamenye ukuntu urubanza bari buze kurwanzura ababishinzwe. Hanyuma rero ducire mu uko byagenze Bishop nk'ibisanzwe aramanuka na Madamu n'ikimwaro cyinshi baza binjira wa ruhari wabirebe nabiboneye n'amaso yanjye baza bakiva mu modoka kuko bagenda mu modoka y'ubugenzacyaha n'izi bazanye bamanutse n'ikimwaro cyinshi cyane ntango cyabura kuko deja iyo ahantu hari abanyamakuru ari n'abaturage bangana uko waragiye unyura ku gatuti ubabwira ijambo ry'Imana n'abayoboke bari aho ntango wabura kugira isoni wambaye ipingu imbere y'abantu. Bishop na Madamu baragenda babinjiza mu rukiko abaturage n'abari baje gukurikirana urukiko n'abanyamakuru bari baje gukavaringa inkuru bababwira ko batemere kwinjira urukiko bajye kurukora mu muhezo. Urubanza rwabaye mu muhezo urubanza baravuga bati uru rubanza rugiye kuba mu muhezo yaba n'abanyamakuru yaba n'abaturage yaba n'abaje kugira ngo bakurikirane inkuru muri rusange bose barababwira ngo mube mugiye hanze gake muraza kumenya ibyavuye mu rubanza nyuma. Ariko urubanza mu kugira ngo barukore mu muhezo aba hari impamvu birumvikana buri kintu cyose burya kibaho kugira ngo haba hari impamvu yacyo. Abanyamakuru baba barabasohoye babashize hanze ko wivanamo ko wikura twese muri rusange narigize ngo bakuretse twese tuba deja iyo mvuze abanyamakuru twese tuba turimo baradusohoye badushize ku ruhande baradusohora badushyira hanze si abanyamakuru gusa n'abari baje gukurikirana inkuru yaba abayoboke n'abakristu bose ese ubundi iyo baza kubemera ugira ngo bari buhakwirera ari ahantu ko nabo ari ahantu ntabwo byari bushoboke ko bari buze no kubageramo bose ngo bahuzure nkomeje kumva inkuru kereka urwo rubanza iyo baza kurujyana nko muri stade cyangwa ahantu hari ikibuga kera iki kubera ubwinshi bw'abantu kubera ubwinshi bw'abaturage bari baje baravuga bati mwe mugiye hanze urubanza turukore mu muheso. Abanyamakuru bajya hanze ariko impamvu baba bagiye gukora urubanza mu muhezo ntekereza ko nk'ijisho ryanjye nk'umuntu w'umusesenguzi wari uri aho n'abandi bagenzi banjye si uko bagiye babibona twese twagiye twiyumvira yuko impamvu zabyo ari ukugira ngo umuvictime wakorewe icyaha oyo nyiri kuregwa muri rusange uwareze arega Bishop aregwa Bishop nta n'umuntu n'umwe umuzi na n'ubu ntago mumumenye rekada urega ntawe mwabonye urega nta muntu wigeze umubona nta n'umwe umuzi n'abantu bari baje aho ngaha benshi yaba bo mu itorero muri rusange baje bagira ngo babone nde
babone uwurege uwo nyiri kurega okay kuko Dr. Murangira atiye umuvugizi wa RIB yarahari yaravuze ngiye kugaruka ku byo yavuze ajya kuvuga iyi ajya kuvuga ko Bishop bajya kumuta muri yombi yaravuze ngo nyiri kurega cyangwa se umuvictim nyiri gukorerwa icyaha asanzwe ari he ari umuyoboke wa Zirafat uri church okay ni umukristo w'uyu mushumba yes ni umukristo w'uwo mushumba ariko ubwo nyiri kurega impamvu abantu bose bifuzaga kumubona nuko batari bamuzi bafite namatsiko n'abanyetorero bavuga bati bashaka kubona uwo muntu ari niyo mpamvu urubanza rushobora kuba rwabaye muki mu muhezo kwari kugira ngo bamukingire ikibaba no kutica urubanza muri make ndakumva neza cyane kuko iyo umuntu urubanza agiye kurukora ari umu victime abantu bamuzi rushobora gupfa sibyo yego aho turi kujyana eh n'ukugira ngo urubanza bataza kurwica kuko iyo umuntu abantu bamaze kumubona banamuzi deja ko no muri urwo rusengero yasengeragamo abarimo abantu benshi baziranye bashobora guca ruhinga inyuma bakaba bamuvugisha bakaba bamubwira ibindi bintu urubanza rugapfa okay cyangwa se nawe bitewe n'ibyo akora n'ubuzima bwe bwa buri munsi akavuga ati ntabwo ngiye gukora iki kwimenyekanisha ntabwo ngiye kwimenyekanisha cyangwa kurega uburyo bari bunshire hariya abantu bose bagere bate bambone akazi kanjye gapfe cyangwa se aho nzajya nyura abantu bose bambone ari ndayo mpamvu urubanza mu rubanza bakoresheje code iryo zina ry'uwo muntu ni code kugira ngo uwo muntu bamugire bate bamukingire ikibaba abantu batamumenye ubu ndeko kumva neza cyane ni ukuvuga ngo rero aho ku rubanza ku rukiko turiyo urabona ko deja twe bari badusohoye ntitwakurikiranye urubanza neza twari duhagaranye n'abarokore bo mu itorero muri rusange abanyetorero abarokore nyine bo muri Zirafat n'abari baje gukurikirana urubanza amarira yari menshi kuri bishop wabo uribuka ubushize tuvugana ngo mu kiganiro giheruka twaravuze ngo abakristo nibo bantu ba mbere bizera abashumba babo bakagera ku rwego banabarwanirira bakumva ko ba bishop babo cyangwa ba pastoro bakumva ko nta kintu kibi bakora sibyo ariko uko siko kuri hari ukuri kw'amategeko makosa yakozwe iyo umuntu yakoseje arahanwa ndakumva neza ntabwo bigendera ngo kukuri bishop kukuri pasteri kukuri igiki apfa kuba ari amakosa urahanwa abarokore bakarira ati pasteri wacu wampinduriye ubuzima bamwe ati bishop wacu waduhinduriye ubuzima ati sinari mfite igishoro nari ndi umurwayi ubwo ndi kugenda mvuga mu ncamake ese ibyo babivugaga basakuza basakuzaga ntanga ari umuntu wajya kwandavura miliyoni 10 bitewe n'ibishoro yaduhaye tukajya gukora ararengana aya ni amarangamutima mu rukiko mu rukiko abandi bati nari mfite indwara yaranze kugira gute gukira ankozaho ibiganza ndakira uyu muntu utwo tuntu bari barimo bavuga turaciriritse cyane uyu muntu wansengeye akandamburiraho ibiganza ntabwo ari umuntu wagira ute waza kwandura miliyoni 10 ntabwo waza yaza kugira kwandavurira kuri miliyoni 10 afite ubushobozi bwo gusenga afite ubushobozi bwo gukora ibindi bintu bikaba byamuhesha amafaranga aruta nayo hari n'abantu bari bari aho bavuga bati nimba ari izo miliyoni 10 muvuge mureke tuzikube gatatu tube twatanga na miliyoni 30 pastoro wacu arekurwe ariko bira no kwibeshya cyane kuko deja icyaha kiba cyarakozwe n'izo miliyoni watanga miliyoni zingahe niyo zaba ari nyinshi icyaha cyarakozwe ntekereza ko ubu ugomba guhanwa uko biri kose sibyo
reka nze mbumvisha amajwi gatoya y'abantu ahangaha bayemo bavuga eh bari bari hukurukika aho ngaho namare gato wenda gato taratwumvisha amajwi vare kuko n'undi ugomba kuyatwumvisha nsubinyuma gato ko mwahageza ayo masaha ya saa 3 hakiri mu gitondo ubwo rubanza rukaza kubera mu muhezo mwategereje uza kurangira mwagera utararangira ba muri make nta makuru yuko rubanza rwaje kurangira na mbere yo kuduha ayo majwi urubanza rwasubitswe ariko nta mwanzuro yigeze utangwa kongera subikwa baracyakusanya ibimenyetso ayayayayaya baracyakusanya ibimenyetso ubwo tuzategereza kugira ngo nyiri gushinjwa icyaha ibyaha barebe ko bizamufata bigendeye ku bimenyetso bazaba babonye ni tariki y'urubanza ubwo tuzayimenya tuzayibabwira ntago bavuze igihe uzasubukurirwa igihe uzasubukurirwa ubwo nibyo bazatubwira bwo mu gihe kizakurikira tuzagenda tubimenya ko no gukurikirana urwo rubanza deja tuzaba duhari kugira ngo tubibabwire reka mbumvisha amajwi abari baraho ku ntuza kwa ku rubanza ku rukiko rw'ibanze rwa Kicukiro mbumvisha amajwi y'amarira yari aho ngaho n'abaturage n'abayoboke n'abantu bo mu idini babaza rafate reka mbumvishe n'amajwi mato murahita mukuri rata dukomeza nyuma yayo Nawivuje guhera muri ka championnaire nakize jobonde imiti nanyoye ukuntu ingana ni myinshi imyinshi pe rero mana ndubuhamya bugenda kwiga byari byaranze kwiga byari byarananiye rero njyewe kuri njyewe yansengeye atanze ntacyo kimwe yari azi kuri njyewe ntabwo yaranze yansanze inyuma abavuga yuko abagira y'abantu ni ukumuri nkanjye nkanjye kuri njyewe yansengeye nta n'izina ryanjye azi yamenye nyuma pe simpamya yuko n'amazina yanjye njyewe ashobora kuba anayibuka biragoye pe ariko njye ndabizi neza yaransenge ari amazi nabonye abantu barimo barasebye reka mbabwire urumva induru ya rero aho iyo nduru ni y'abaturage cyangwa n'abakristo nyine ba n'abarokore basengera muri urugo muri iryo torero muri Zerafati ntibavuga ko bafite impungenge ko barifunze ngo ubusanga bafite ubwoba bafite ubwoba bw'umushumba wabo bafite ubwoba bw'umushumba wabo ushobora gukatirwa n'inkiko akajya imageragere nibwo bwoba bafite ariko ngewe ngaruka kuri aba bantu twari kumwe aho ngaha nicyo nababwira mbere yuko umuntu aba bishop cyangwa aba pastor tuba turi abantu sibyo tuba turi abantu ntabwo bivuze yuko nimba uri bishop nimba uri inde utakora icyaha sibyo tuba turi abantu n'ijambo ry'Imana riravuga ngo ngerageza gukora ibyiza ibi bibi bikantanga imbere sibyo nimba yarakoze ibitangaza akaba yabasengera mu gakira nibivuze ko atigeze akora icyaha nubwo inkiko zitari zabyanzura nibivuze ko umuntu yakora icyaha atagikora yagikora kubera ko ari umuntu yagikora kuko ari iki ari umuntu uyu mwana w'umukobwa se wavuze ko yamusengeye atamuzi uwo mwana w'umukobwa nyine ni umwe muri abo ngabo nabo bari baraho bavuga ngo yarabasengeye ni abantu benshi cyane bagiye bavuga ngo yarabasengeye bamwe bahindura ubuzima bahereza imitahe bakajya gukora ku buryo ngo atari umuntu ushobora kugira ate ushobora kwandavurira izo miliyoni icumi ariko mu by'ukuri turi abantu twibaze bakabaye bamusengera kuruta kujya ku rukiko kurira uko ngira ngo urukiko rwo cyangwa amategeko yo hakurikizwa uko amategeko avuga ntabwo hazamo amarangamutima n'amarira ngo bigire icyo bihindura ku byo umucamanza cyangwa se umushinjacyaha ari buze kubagenderaho nk'ibimenyetso hanyuma nkavuga nti none se Valeri aba bakristu bo ayo marangamutima bajyanye hariya ari buze gutuma pasiteri yumva bataramutereye icyizere pasiteri se ageze imbere y'abakristu be bahamunyuza wabonye byasaga gute wa yabasuhuje
yagarutse muri ya sura yagapfuka munwa n'umudamu we babonye gutaza pasteur nkuko nabitangiye yaje ikimwano nticyabura ariko yarambaye agapfukamunwa cyane rwose yari yambaye agapfukamunwa bwo kugira ngo nyine iproteje ku buryo abantu bataza kugira bate kumubona n'umugore aba yanga ko abakameramani cyangwa abanyamakuru muri rusange abantu bose bari gufotora mamugira ngo mukavaringa isura yanyu ariko ntanga iso ndizo zabura kuko niba haruriye kuri altar ukajya kubwiriza ijambo ry'Imana ukanyura hari abambaye pingu ni ibintu babiteye isura none se ntago yasurira abakristo be ngo abapepera ababwira ati ntamazanye abaraho hafi nyine yabasuhuje agira atya arabapepera bakavuga ati mushumba turagukunda cyane rwose sinabikubwiye koko nyine buri muntu wese usenga nyine abafite ukuntu yakira umushumba we nuko amufata dufite ukuntu tubafata kumva ko ari abantu bashobora kuba ari abantu bakomeye badashobora kuba banyura no muri ibi bintu si ibyo ari nacyo gituma icyo kimwaro kiba cyaje akaba afite icyo kimwaro cyo kunyura imbere y'abantu yasengeye yagize ate yambaye iryo pingu ariko nicyo twabwira abantu dusenge ariko dusengana ubwenge si ibyo ntango kujya kuririra hariya wenda namaranga mutima sibyo ntanga maranga mutima bayagufashe ariko ntango kujya kuririra hariya biriza gukuraho icyaha umuntu yakoze n'icyarego uko byagenda kose agomba kuzira icyaha cye nubwo atarakatirwa n'inkiko ariko muba mugomba kugira muti ahubwo mwamusengera ntango ari ngombwa kujya kurira hariya mugiye kurira hariya ku buryo abapolisi babona cyangwa abashinzwe umutekano muba mumeze nk'aho tugiye n'abanyamakuru bagafata amashusho yanyu n'abanyamakuru bakabafata amashusho murimo murira mugira mute mutakamba kandi nta kintu biri buze guhindura ku rubanza ahubwo nge numva yuko feri ya mbere twafata ari yo gusengera nde mu bishop aho kugira ngo tujye kugira dute gusaza imijyi ari hariya muri make nta makuru yandi y'urukiko ubwo ni ugutegereza igihe bazongera kuvugira ko rusubukuwe urubanza rwabereye mu muhezo nyuma biza kurangira mutashye bivuze ko rero ubwo ni ugutegereza tukazumva tukazategereza undi munsi bazasubira mu rukiko tukazaza tukababwira ukuntu bizaba byagenze cyangwa se icyo urukiko ruzanzura ku rubanza rwa bishop n'umudamu yarari kumwe n'umwunganizi we mu mategeko yari yazanye umwunganizi we mu mategeko ariko nyine urabizi umwunganizi hari ibintu byinshi cyane atabwira abantu y'ibintu byabere mu muhezo ibyinshi ntanga bari yazanga bivuge kuko hari ububasha nabwo ashobora kuba nyiri kumuha akazi ashobora kumubwira ati ntubabwire ibi n'ibi mwarindiye urubanza ruza kurangira twarurindire ruza kurangira ubwo dutegereje ikindi gihe ko tuzaza kukavaringa indi nkuru mwatashye maramasa nta twatashye maramasa ko twajya ubwo icyo twakuye kugira ngo tugende tureba abarokore abaje ariko abenshi bari baje kugira ngo banabone nde victime nyiri wa mukristu wareze na wa mukristu wareze niyo baje kuri n'abandi bari bamwe bari baje bagira ngo baze kumumenya baze gutani buraba mumenye na bamwe mu banyamakuru bose bari baraho kugira ngo baze gutaba mubonye umuntu benshi ntibamumenye abenshi nawe baze sibye na benshi sindekereza ko wenda bamuzi ariko dushakiye n'amakuru mumenye yajyaga kumusengera yararwaye indwara n'umugore n'umugabo niki twebwe ntago tuzi ikintu yamusengeraga ntimurakimenye ntago turakimenye ahubwo mugiye kukimenya tugomba kukimenya ntabwo tuzi ikintu yamusengeraga twe icyo twabonye n'ayo mashusho n'ukumva ko gusa yareze yuko bari gukoresha amashusho ye mu kugira bate mu kumukanga kugira ngo atange iki ayo mafaranga bare akoze cyane ubwo reka tugushimire tumenye amakuru akurikira ubwo muzatumenyera itariki muzatubwira ubwo naho ubutaha tuzababwira tuzagenda tuyabashakira tuzagenda tubahereza inkuru zigiye zitandukanye ku bijyanye n'uru rubanza koze cyane sawa murakoze reka namwe tubashimiye abadukurikiye ubwo nyine amakuru nayo nuko byagenze ibikurikira kwa bishop tuzabimenya vuba reka dushimire Valerie yakoze cyane twitege ko nabwo azatuzanira amakuru ubutaha tumenye ese kwa bishop byerekeje he ariko nanone tubwire abandi bashobora kwisanga muri icyo kintu nabo ko hari ukuntu bakwiriye kwitwara kabisa